Gukomanga no kushobora. Akomagarara hejuru. Oya, ariko ibintu birakomeye. Nyine impagarara hejuru kuba bikomeye, ari ngombwa ngo umpagarare hejuru wowe? Ariko ibintu ntabwo bisanzwe, kandi ikibazo yagira twabibazwa. None se yagiye? Nanjye namubuze, sinzi iyo yatumukiye. Kandi kuba ye Vanilla yaba atari hano, urumva ibyo bindi ari ibintu birenze Oya, amahane. Basi Vanilla twamubuze, kandi ni igihe kirekire yishizeho. Mwamubuze? Yego. Mwamubuze gute? Turavana tukujyana. Urampeka se? Undeba wowe ufite n'imbaraga nkeya, utananshobore. Ariko shata, ni ikihe kibazo? Ni iki? Uyu Ni iki? nguyu Vanilla yaba ni iki Vanilla yagukoreye ku Ntawe. buryo? Uravuga ngo turagenda tujyanye, uranyikorera. Rero wa mugore we, ndashaka kukubwira ikintu kimwe: uri gukina Ariko ukinisha umugore si ibintu. umugore wa nyoko wa so. Urumva? No, ibi bintu birakomeye. Ndabyumva. James. Shata. Sasa Vanilla ari eh? Ngo? Vanilla. Ntawe uri hanze se? Oya, tugeze hafi saa 7, kandi kuva saa 10 zibuca ntabwo yari ahari. Nagiye ndakomanga no kucunga. Akomagarara hejuru. Oya, ariko ibintu birakomeye. Nyine impagarara hejuru kuba bikomeye, ari ngombwa ngo umpagarare hejuru wowe? Ariko ibintu ntabwo bisanzwe, kandi ikibazo yagira twabibazwa. None se yagiye? Nanjye namubuze, sinzi iyo yatumukiye. Kandi kuba ye Vanilla yaba atari hano, urumva ibyo bindi ari ibintu birenze Oya, amahane. Basi nta kuntu wafasha tukagenda dutume tunatangaza Njyewe mfite uwo mwanya? Yego, dutume dutanga itangazo. Nta mwanya Basi. mfite. Vanilla yagiye. None se ubu reka baze ngo Vanilla ni mushiki wawe, Vanilla ni nyoko, Oya. mubyara wawe? Ariko Vanilla, uburyo tubanyemo hano mu rugo, ni nka mushiki wanjye. None se urumva ikibazo yagira twavuga ngo? Njyewe nyiri urugo, umwana namuhawe na nyina, simpangayitse, wowe urahangayitse. Ndahangayitse nyine. Shapase, kakubwiye, niba navuga ngo gucyanuka, niba navuga ngo Ntabwo ari kwiyemera, ugushyanuka. wicyanuka hejuru rero, mbabarira cyane. None se ubu ngubu uragira ngo baramutse baje bakadufunga, bakatumubaza, twasangira imvugo? None se reka mbanza nkubaze, kuba njye nafungwa ufitemo ikihe kibazo? Ntabwo ari Ni uko nanjye nabigenderamo, niyo mpamvu ndi kugusaba ngo umfashe dushake ikibazo cy'iwe aho yagiye. Wowe uri nyiri urugo, uri papa soza ku buryo wagira Ariko ikibazo? ndahatuye nanjye, ndahatuye. Nibaza kuwufata uzababwiye ko njye nyiri urugo ndi hano, baze bambaze. Kirase ni iki cyagenda umuntu agahangayika? Ese ubu ngubu ufashe iki? Tumuhebe? Ngufashe iki? Nye, tumuhebe. Ushaka gukubita inkonji? Ushaka ngufasha? Nkonje iyo ndahagaze ntabwo wangeraho, nahita asohoka niba. Burya aka kantu. Ngende basi, ariko ikibazo kiri bube. Pasi, yagana hano. Pasi, ngwino hano. Kuba umuntu hagara hano, kuba umuntu yaragucumbikiye akaguhereza icyizere, ntibisobanura kugomba kujya umbwira ibyo ubonye. Njyewe ni nk'aho nyokobuje, wumvise? Cyangwa umbwire niba uhatsaye n'umugati mbimenye. Nta nubwo ufite wowe kumbaza ibyo bintu wowe. None se tumuhebe? Wagomba wenda kwarika, ndetse ariko mbwira se Vanilla mwamutumye ku buryo uzi kwamagara hejuru. Ariko ntabwo Na byari papa zo bisanzwe. najya amagara hejuru, Pasi. Ariko ntabwo byari bisanzwe ko yagenda kuva saa 6 None niba ari imbungo, ushaka ko nkora iki? Amasaha 10. Nyine niba ari imbungo, ushaka ko nkora Telefone iki? yiwe ntabwo, basi muhamagara. Yindeze akantu kari kumva amategeko, muhamagara nkande? Njyewe mfite umwanya wo guhamagara iriya. Ahubwo mbwira, Vanilla ari he? Nacyo ndi kumukubaza, nawe uri kumumbaza. Kubera ko ukuntu uri kumubaza, ushobora kubuza ahantu aherereye. Ntaho nzi, naba mpazi se nkaba mpagaze aha ngaha ndi Sohoka aho. kukubaza. Koyoba amasosi, ibi bintu Ako ushamuhaga nabi. Ubikurikirana. Ubu urumva umaze guhaga, udahaga siga wambaye imipira yanditseho amafoto yawe. Gare iratujyana twese. Ndetse cyo gomba mfite igihe narashatse, mfite umugabo, mfite umwana. Ngomba ni iki? Nawe witegure kurya ziriya mvungure. Karya umuriro. Tuwusangire. Pasi, sanga wazinze ruriya ruzingo, mana yanjye. James. Pasi, bimeze bite? Kugira ngo mbone aha ngaha iwawe bibaye ibintu birebire cyane ariko. Bimeze bite se? Wicara basi. Oya, ntabwo nkeneye kurinda gutinda cyane. Ese hari amakuru ya Vanilla waba ufite? Oya. Kubera iki? Vanilla twamubuze kandi ni igihe kirekire yishizeho. Mwamubuze? Yego. Mwamubuze gute? Ntabwo ari mu rugo nyene, nta connection n'imwe yiwe dufite. Ntabwo ari mu rugo se ntiyaraye? Oya. Ntabwo yaraye mu rugo? Oya. Yaraye. No, pasi yaraye. Ntabwo mpazi, nanjye nari nje kumukubaza. None se ibintu byo kuva nijoro uje byagenze gute kutampamagaye kare? Twakomeje gutegereza tuzi ngo ari buze n'iyi saha. Pasi Vanilla ari? Ntaho nzi. Ese naba mazi nkaba nje aha ngaha gukora iki? None se kuki mutamuhamagaye cyangwa mu nta muntu yigeze asezera se? Ntawe. No, ibyo ntabwo bishoboka. Ibyo ntabwo n'ibintu byiwe byose. Basi ibyo ntabwo bishoboka. Vanilla ntacyo dupfa na kimwe, ariko ikibazo cyiwe ndumva kimpangayikishije kandi mu rugo nta muntu n'umwe ukeneye kucyitaho. Mama Soso ntabyo azi, abandi bose bo mu rugo nta muntu. Barabizi, Mama Soso arabizi, twanabivuganyeho, ariko nyine ndabibabwira nkabona ari. Pasi ahava yavuze ko agiye. Nta kintu na kimwe. Pasi mbabwira amakuru byibuze yibanze menye ikintu ndi buhereho nshakisha cyangwa mbaza cyangwa mbwira abantu badufashe. Oya, abantu bo ni ngombwa. Yayoke yari yambaye gute? Abantu bo ni ngombwa kudufasha kugira ngo menye yo imyenda ashobora kuba yari yambaye. Nuko nagenda nkareba imyenda akunda kwambara yo mu rugo, iyo naburamo akaba ariyo dutanga. Ako ko imyenda y'umuntu yose wamenya iyo yari yambaye ngo ushake. Ko yagiye nta tutahuye nawe, ntabwo nigeze mpura. Ndetse yagiye utari mu rugo? Yego. Haciyemo amasaha menshi kuva igihe muri kuvuga, kuva ejo kugera. Ahubwo uzi ntabwo ari iwabo, mwavuganye na mama we? Ntabwo bishoboka kuko Vanilla nta nubwo yagenda adasezeye. Ntabwo Vanilla ari umuntu wakora iryo kosa. Ari Soso nabyumva, ariko Vanilla ntibishoboka. Basore gutekereza, mbabare mbwire niba hari ikintu kizima uri gutekereza. Ikintu kimwe numva twakora, ibyo kumbaza iwabo, njye nta nimero n'imwe y'iwabo. Mbese oya, niba utayifite ariko abandi bo mu rugo barayifite, mwagombye kuba byibuze mwabajije mukamenya uko. Okay, birashoboka ab'iwabo twabifashisha na Mama Soso twabifashisha, ariko se Mama Soso ni ubwe akabaye kuba afite. Mbese mwavuganye byibuze umenya ikintu twavuganye. Mama Soso ari kuvuga iki? Nta kimwe mbona wewe bimubwiye, ntacyo ariturije, ndabibwira akisekera. Ako pasi muri abantu bakuru ibyo ntabwo. Aho nta nubwo mbyo amasaha arenga 12 aciyemo. Nta kindi numva cyo gukora, ahubwo tugende dushake nyine tuzenguruke turebe wenda twanamugwaho wo muri arete runaka ku muhanda ahantu runaka. Birashoboka. Ntabwo ari Vanilla, Vanilla ntabwo ashobora gukora ibyo bintu. None tugende. Yinjiriye muri ofisi aho ngaho. Chantal. Soso. Ibintu Soso biri inyuma. Byanze bikunze ibintu Soso biri inyuma. Nzi ko mu nteye se bigeze bite? Vanilla ari hehe? Vanilla se mbana nawe? Vanilla ari hehe? Vanilla mbana nawe se? Ahantu hose twamubuze. Niba mwamubuze ko abi Kigali mubana, njyewe ndi Kigali. Kigali yose nta Vanilla urimo. Ahantu hasigaye honyine ashobora kuba ari ni hano. Si ngiyi nzu, si ngiki cyumba, si ngiki n'ikindi, njya no mu gikoni. Urashobora kuvugana nawe ryari? Kuvugana nawe. Ntabwo nshobora kuba maze nk'ukwezi ntavugana na Vanilla. Ubwo urumva naba mbwiwe n'icyo. Fungura icyo cyuma ubwira asohoke. Tambuka ugende. Ntabwo ngewe nirirwa nicamo. Ntabwo urimo ariko. Ntawe urimo gute? Niyo Vanilla yaba yagiye. Umva wa mugore we. Ngo kuki? Umva wa mugore we. Umva. Ibi bintu bigende gake. Mama Vanilla, Chantal, dukeneye Vanilla. Kandi dukeneye Vanilla, nta handi hantu na hamwe. Ntawe uri ahangaha. Ntabwo ibyo bintu bishoboka. Vanilla ntawe uri aha. Tumubwira asohoke ariko yewe. Tambuka ugende umurebe. Vanilla! Usangamo umutwaro. Vani! Ndamukwima mugire. None se yagiye? Ndabizi se. Wamwohereje bene wanyu badafite n'ibindi. Yageze hasi. Okay, nta ba nyirasenge yaba yagiye gusura. Basi Amasenge bagiye. agira, nta nyirasenge agira, nta. Niba we ntari simbazi. Ni iyihe mikino murimo kudukinisha? Iyihe mikino? Nigeze Vanilla twamubuze ahantu hose, ahantu hose. Mushakire muri Kigali. Muri Kigali yose ntawe urimo. None se wowe ko ufite amahoro menshi nkaho ntacyo bikubwiye? Ngiye ko nari nzi ko Vanilla ari i Kigali aho asanzwe aba. Ubu ngubu bimenye ko nta kintu na kimwe nyine wumva. Mbikoreho iki? Urumva nta kintu cyo Uretse gufasha njya kumushaka, muragira ngo mukure he? Uyu nguyu Harura. wakagombye kuba ari umutwaro wawe kuba umukobwa wawe yabuze. Ariko ndabona nta kintu na kimwe Naje nibyo n'ubundi biri kunyura. Nta kintu na kimwe bikubwiye. Muje mufite gukangana cyane. Ntabwo ari ugukangana. Ngaho tubabare niyo twavuze nabi. Ntabwo. Ariko umukobwa wawe yabuze. Rero ntabwo nzi aho ari, ahubwo ndamubabaza. Amutubaza twe tubana. Ndahamagara urugo abamo. Turagenda. Wowe ruriya rugo abamo si rwo ubamo. Turagenda tujyanye nawe. Ruriya rugo abamo si rwo wowe ubamo. Shata tujyane gushaka umukobwa. Uje kumumbaza ute kandi mubana mu Tujyane kuri Noneho niba icyo kibazo kikureba, niba wumva yuko ari ikibazo cyawe, tujyane kuri polisi tujye kuvuga Kuri ibyo polisi ya hese? Ya hano cyangwa iya Aho ariho hose polisi ni hose. Kuki ahubwo mwateze mukaza hano mutabanje kubaza? Kumvaga yuko nta handi hantu ari uretse. Sohoka, sohoka. Kuki mutampamagaye? Tujyane. Sohoka tugende, tugende, tujyane. Baze mugende ndabasangayo. Turavana tukujyane. Urampeka se? Undeba wowe ufite n'imbaraga nkeya utananshobore. Ariko shata, ni ikihe kibazo? Ni iki Uyu ni iki nguyu yaba Vanilla ari ni iki umuvuzi Vanilla yagukoreye ku Ah, buryo uravuga ngo turagenda tujyanye uranyikorera. Rero wa mugore we, ndashaka kukubwira ikintu kimwe: uri gukina ukinisha Umugore si ibintu. umugore wa nyoko waso. Urumva? No, ibi bintu birakomeye. Ndabyumva. James. Shata, Shata. Mushaka kubyorosha, kandi uyu mugore mureba bigaragaza neza ko hari amakuru afite. Rero yayi. Shata, tujyane kuri polisi ko ntabwo turi Ndeba. Mugende Sohoka. ndabakurikira. Tujyane tujye kuvuga iki? Nimwe mubana Ntabwo twamubyaye. na Vanilla. Uri nyina, niwe uvuga ikirego cyawe kikumvikana. Njyewe ninumva mwakomeje kumubura, nanjye ndajya gutanga ikirego ko nabuze umwana, hanyuma bafate abamureraga abari bamufite. Sinimubana nawe. Ariko Vanilla yavuze iki kuri wowe? Avuze iki kuri Ko numva rutwa n'umwanda imbere yawe. Ntacyo avuze. Si wowe ubundi mu mashuri wize byo gutekerereza umuntu ibyo atatekereje? Nize kubaza umuntu ibintu bidasobanutse. Vanilla yavuze iki kuri wowe? None se ibyo Ko mbona ubajije- ndabona rutwa n'imbwa imbere yawe, yakabaye. Niba wumva jyewe ntacyo avuze kuri jyewe, wowe akaba afite icyo avuze, jya kumushaka. Yakabaye umwana wawe. Wowe ntacyo avuze. Yakabaye umwana wawe Ese uzi w'ikinege. niba ukora iki nimuva aha? Tugende. Ariko si ngombwa ngo dushorane nk'imisuri igiye kona. Ngaho ujya imbere basi, twebwe tureke. Mwagiye imbere. Oya, niba wanze ko dushobora, najya imbere twebwe Hano ni tureke. iwanjye. Turabizi, niyo mpamvu ariho twaje. Rero mugende, si ngombwa ko dushorerana nk'imisuri igiye konera umupfakazi. Tugende, ariko ukaramuka ubonye tugarutse hano bwa kabiri, turagarukana n'inzego z'umutekano wa mugore we. Rero ibyo rugenda ugakanura amaso. Yakubwira Basi ko nta tugende, mugore basi wa tugende. Kari aho kameze nk'akatarya, ubundi akako kabari. Kajya umuswa umva mubwira wa mugore we, ntumenye. Basi, basi, basi. Umva nkubwira wa mugore we, ukaramuka ubonye tugarutse hano, Nakubwiye ko ntari umugore. turagarukana n'inzego z'umutekano. No, ibi bintu byajemo dosiye, Ahubwo reka harimo no nkubaze. kurengerana, James. Ubundi mu Kinyarwanda baca umugani ko Oya, wiza urusha n'ibintu nyina w'umwana imbabazi aba gushaka ashaka kuntwara mu bintu by'imigani Rero birebire. Wowe ndabona uri igisamagwe kumvira ku nzu. Nawe usekeye imbere nagusemura. Basi tugende, Nakurabya. basi tugende, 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 umuntu. Ubundi ako kantu kavuye. Shanta, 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 ibi bintu ukomeje kubifata. Vanilla ni umwana wanjye. Ikintu kizima biri kwerekana, kandi iki byishimo cyose bizasobanuka, musubiremo yuko bizasobanuka. Gusa ubu noneho iri shyano ryo ryagiye ko numva ritangiye kuntesha umutwe. Vanira, Vanira, Vanira yagiye koko. Iri shyano noneho ryagiye koko. Ibibazo nifitiye nawe agiye kwiyongeraho. Ariko nimufata nimukanze mpamagare Soso mubaze aho iryo shyano ryagiye. Gusa ubu baje kumumbaza Soso batamubajije. Imitwaro ko imbanye myinshi koko ndagirane.